Bakunzi ba Noho Kadafi Official mwese aho muri hose ndabasuhuje kandi mbihanganisha muri ibi bihe bikomeye turimo byo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994, aho tugiye kugaruka mu kiganiro cyacu cyitwa ni muntu ki, tukaba turi bugaruke ku mateka ahambaye y'umusizi, umwanditsi w'ibitabo, umuririmbyi benshi bafata kugeza ubu nk'umuhanuzi Rugamba Sipiriyani. Bahaye ikaze rero kandi ndabashishikariza gukora subscribe kuri iyi chaîne kugira ngo ibiganiro dukora bijye bigera ku bantu benshi. Mukore like, musharinge iki kiganiro kigere ku bantu benshi kuko gikubiyemo amateka y'umunyabigwi wacu. Bahaye ikaze rero ntimucikwe n'iki kiganiro. Urumve twana twanye n'abarazuru murarugire intego mwese aho mujya hose, rubabere umutako mwiza uwo rubaranga amanywa Turibuka umusizi, umwanditsi w'ibitabo, umuririmbyi benshi bafata kugeza ubu nk'umuhanuzi Rugamba Sipiriyani n'abo mu muryango we bibukwa ku nshuro ya 32. Rugamba Sipiriyani akaba ari umwe mu bahanzi b'Abanyarwanda bahitanywe na jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Ibihangano bye bikaba ari umurage cyangwa se impano ikomeye cyane yasigiye Abanyarwanda. wamakurusha ubukire mirenge ku nteyo, narema igiterane cy'abakenya cyane, iminsi y'abazonze nkayihinda naruhuka, ubutindi bw'ibanze nkatsindagira umwotso. Rugamba Sipiriyani yavukiye mu cyahoze ari komine Karama, ubu ni mu karere ka Nyamagabe. Avuka mu mwaka w'1935. Yize amashuri ye mu Rwanda, i Burundi ndetse no mu Bubiligi, aho yakuye impamyabumenyi y'ikirenga mu by'amateka. Yize amashuri abanza muri paruwasi ya Cyanika, ayisumbuye ayiga muri seminare nto ya Kabgayi, akomereza muri seminare nkuru ya Nyakibanda. Yaje kujya muri kaminuza ya Bujumbura, aharangiriza icyiciro cya mbere cy'amashuri makuru. Nyuma abona kujya mu Bubiligi muri kaminuza ya Louvain, aho yakuye impamyabumenyi y'ikirenga mu by'amateka. Mu byaranze ubuzima bwe butangaje bwa Rugamba Sipiriyani harimo gushishikariza Abanyarwanda bose kuba inyangamugayo no kugira indangagaciro nyazo zikwiriye u Rwanda. Ibi bigaragarira cyane cyane mu ndirimbo ze zirenga 400 yahimbye, zirimo Ntumpeho, Inda nini, isuka yanjye, isuka yanjye nyibariza umwene, maze nikwikire wumve rwirari. agaca, Karaja gaca gahinda niko kabiciye, kanamije ibirindiro kari mu gicu, karagenda kadakura kiziwe, kararora inkoko zose uko zirahandi, gatware sisake cyangwa se inkoko yindi, ntabwo kazibyaye ngo kazorore. jya umenya gusaza utanduranyije cyane n'izindi nyinshi cyane zakunzwe n'abatari bake mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Rugamba Sipiriyani yaje gukunda umukobwa witwa Mukangiro Saverina, akaba yaramuhimbiye imitoma myinshi amurata imico n'uburanga.
uretse ko uyu mukobwa yaje kwicwa aroshywe mu mazi mu mwaka w'1963. Ibi bikaba byarababaje cyane Rugamba Sipiriyani, ariko yaje kwishumbusha undi witwaga Mukansanga Daforoza, akaba yari na nyina wabo w'uwo wa mbere. Uyu muhanzi kandi yanashinze itorero Amasimbi n'Amakombe riririmba indirimbo zo kuramya no gusingiza Imana, ariko zitandukanye kuko harimo n'izindi zo mu buzima busanzwe. Kugeza ubu rikaba ari Gihimba. Rugamba Sipiriyani yazize Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata mu 1994. Akaba we na Mukansanga umugore we barabyaranye abana 10. Muri Jenoside yapfanye n'abana be 6, basigaye abana 4. Ubu Rugamba Sipiriyani yibukwa nk'umuntu wateje imbere ubuvanganzo nyarwanda ndetse akanafasha abakiri bato kumenya ururimi rwacu uko rwubakwa. Ndabashimiye kandi ndabashishikariza gukora subscribe kuri iyi chaîne kugira ngo ibi biganiro nk'ibi bitazajya bibacika. Iki kiganiro cyari ikiganiro Ni Muntu Ki, ikiganiro kigenda kigaruka ku mateka magufi y'abahanzi ba kera, abanyamuziki, abasizi ndetse n'abanditsi b'ibitabo batandukanye bo mu Rwanda. Ndabashimiye rero mwe mwese twabanye muri iki kiganiro kigufi, ikiganiro Ni Muntu Ki, kitugezaho amateka ndetse n'ibindi byinshi wamenya ku bahanzi bacu ba kera, baba abahanzi b'umuziki nyarwanda ndetse abanditsi b'ibitabo n'abasizi muri rusange. Ndabashimiye rero mwese, twageranye ku musozo w'iki kiganiro. Twibuke twiyubaka. Tuguhaye impundu